Imifumba ni ibiri, uyu witwa umufumbageshi. Hakaba rero n'undi mufumba ugiramo umuheha. Yenda nitugera aho tuwugera ndawubereka. Yose barayirya. Uyu rero ukaba ari umuti w'umugore usama akagira ikibazo yego. Cyo kuruka. Hano rero hakaba harabaye abasizi benshi bakomeye mu rwego rw'igihugu. Habaye uwitwa wahatuye bwa mbere ni uwitwa Nzabonariba, akaba yarahagabanye ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka, yamutuye igisigo amusaba ibintu bibiri. Yamusabye kumuhera nk'icyubahiro kugira ngo inka ze zitwe ingabane z'ibwami. Cya kabiri no kumuha igikingi cyo kuziragiramo. Abigabana byombi rero amugabira uyu musozi witwa Kiruri. Hanyuma abasizi rero bo muri aka gace bakomeye bose bakomotse kuri uwo Nzabonariba. Mu basizi dufite bakomeye ku rwego rw'igihugu, wa mbere ni uwitwa Musare, niwe wahimbye ibisigo byinshi. Wa kabiri ni Bagorozi ni uwa Nzabonariba. Wa gatatu ni Sekarama Kampumba benshi muramuzi. Nawe yasaziye inyuma y'uyu musozi kwa Segatwa. Ubushize twari turi kumwe n'umuntu yasaziye mu rugo iwabo witwa Ndatsikira Valens. Dufite n'abantu bakomoka muri iyo miryango. Yego. Ahageze uwo nguwo Segatwa yaranamwakiriye amuhimbira amuzimana ihene nayo yayihimbira igisigo. Ati narariye umusinga dusangiye ubwoko wa Musabwa wandanze gusakwa nzimanira musheru. Ati ancira inkona ati nshimye iyo. Ati gira ikibibi ku mugongo n'ikibengero ku murizo. Ikibengero ku murizo. Ati yacece biga n'iziko bakayizirika mu ijosi. Ati icyo napfuye nayo nuko nta muntu mukuru y'inkwa. Ariko yamushimiye rero ko yamwakiriye. Ubwo rero nari mbabwiye abasizi bakomeye babaye hano, ariko ni benshi. Dufite Kibarake cya Bagorozi. Kibarake niwe cya gihe Musare yahimbiye igisigo Kigeli Ndabarasa amubwira ngo mbwire umwami uko abandi bantumye. Amubwira nyine yari yagaruye indorwa agumayo. Musare agiye kumuzana mu gisigo, agiye kumuzana amubwiye igisigo, undi aramubwira ngo naguma aho ngaho ashaka undi musizi umufasha kumusubiza. Kibarake cya Bagorozi rero ukomoka hano niwe wahimbye igisigo ngo batewe n'iki uburake agiha Ndabarasa agisubiza Musare. Ubwo rero nagira ngo mbereke hano hari hatuye umusizi wa nyuma hatuye yitwa Butweka. Iryo zina icyo risobanura muri ya migongo harimo n'umutako witwa Itweka. Niwe rero wa nyuma ari mu banyuma batuye hano kuri uyu musozi. Ubu rero noneho ahantu tugiye ahantu hitwa amazina atatu. Hitwa mu Nganzo, hitwa mu Rugishiro, hakanitwa Igacurabwenge. Igisigo yakirangiza agataha kibwira umuryango we, atakirangiza agataha nta muntu avugisha, akagenda akaryama, agategereza ko nanone bucya akongera akazamuka akagaruka hano kugeza igihe igisigo acyujurije. Hanyuma n'inzira bacagamo rero iriya twaciye niyo nzira bacagamo, nubwo babaga baturutse hano. Hari bari batuye kuri aka gasozi abagatuyeho banyuma bakomeye. Sekarama yasaziye hano hepfo gatoya, Sekarama Kampumba kwa Segatwa. Hanyuma na Bitege bya Biduguri nawe nitwigira hano ndabereka aho yari atuye. Bitege niwe intebe y'abasizi ya nyuma, umukuru yari Bitege, umutoya muri bo yari Ruzibukira. Mwabonye batuye igisigo mu kanya Rugema Intwaza na Kanamugire, nabo kwa Ruzibukira. Niwe wari mutoya mu ntebe y'abasizi ba nyuma. Hanyuma uyu munsi ntabwo yaje, nawe nuwo kwa Kagosi ka Segatwa. Kagosi rero niwe wari ushinzwe imyiyereko y'abasizi. Ubu dufite umuntu ukomoka kwa Kagosi ariwe yitwa Ndatsikira Valens, niwe wari ushinzwe imyiyereko y'abasizi. Uwitwa Karera niwe wari ushinzwe intebe y'abasizi. Ubundi kugira ngo ube umutware w'intebe y'abasizi wagombaga kuba wahimbye igisigo cy'impakanizi. Igisigo cy'impakanizi ni igisigo gikurikiranya amateka y'umwami uko bagiye bakurikirana.
hanyuma ubundi ni Nyirarumaga wabishyizeho wahimbye ubwo buryo, yasanze amateka yaribagiranye, noneho aravuga ngo kugira ngo amateka y'u Rwanda atazongera kwibagirana, ahimba uburyo rero azajya abikwa mu bisigo. Ahimba uburyo bwa mbere bwitwa ibisigo by'impakanizi. Intebe y'abasizi wagombaga kuba warahimbye igisigo cy'impakanizi, kuko kuko igisigo akamaro kacyo ni ukubika amateka. Niyo mpamvu rero nyine uwagaragaje ko yabitse amateka niwe washoboraga kuyobora intebe y'abasizi, akaba kubera ko Karera rero Kabamenya yari yarahimbye igisigo cy'impakanizi, niyo mpamvu ari we wayoboye intebe y'abasizi ya nyuma. Yenda rero icyo mwakwifuza kumenya, ibisigo byari bimaze iki, akamaro ka mbere nako kubika amateka. Aka kabiri, ibisigo bwari ubuzima bw'umusizi, icyo yahuraga nacyo, ikimubabaje, ikimunejeje, uwamurenganije, byose yabishyiraga mu gisigo. Hari umuntu wigeze kubanyaga kino gikingi, nyine uyu musozi, bajya kumurega mu gisigo. Ni ukuvuga hari muri aka gace hari habaye abasizi benshi, hari n'umugore wari warashatse i Burundi, noneho hari umuntu wo mu muryango we wagiriye nabi Umurundi, noneho bategura inkera yo kuza kwica uwo nguwo. Uwo mugore mushiki we aririmba igisigo aburira musaza we, hanyuma undi yumva icyo amubwiye, yaramubwiye ngo Serwéruré rwa mama, ngo nyine yarabanje araririmba bisanzwe, arangije aramuhamagara rero mu ndirimbo ati Serwéruré rwa mama, urantiza urutete urusarura amagambo, ashaka kumubwira ngo mutege amatwi. Noneho undi aramubwira ngo muteze yombi, ati Nyiriminega Mukamabano, ati burya n'abawe. Ubwo ashaka kumubwira amacumu areba, iminega ni amacumu, amabano ni ariya mababa y'umwambi. Ati Nyiriminega na Mukamabano burya n'abawe, ashaka kumubwira nyine ko ayo macumu ari aho ngaho ari wari bwice. Undi rero aramubwira, nawe amusubiza mu gisigo atese, ati abagore muri intati kuki utantumyeho, kuki utantumyeho ngo sinirirwe nza. Undi ati aramurangira rero inzira agiye gucamo, ati uranyure mu rwari rwa za Bitwa Ibirema Ishakwe, izo ni inka, Bitwa Ibirema Ishakwe ni inka, ati uranyure mu rwari rwa za Bitwa Ibirema Ishakwe kandi uraca ibiragiro nk'urukwavu, nugenda ugende urukwavu rwiruka gutya, ati ugende wiruka gutyo niba nagukurikira ntibamenye aho wanyuze. Hanyuma rero baramuburiye, undi aracika. Ubwo rero ndiho ndababwira bimwe mu kari akamaro k'ubusizi, ko bwari ubuzima, bwashoboraga gutabara wawe. Ikindi abasizi bo batuye aha ngaha bose, ubusizi bwashoboraga gutunga nyirabwo, ni ukuvuga waturaga igisigo umwami yaramugabiraga, bwari bufite akamaro. Ikindi ubu ngubu mujya mubona iyo mubonye Rumaga muramubwira ngo agusinyire. Kera rero aho Sekaramo yanyuraga, abashumba bazaga biruka bakamuzanira inkuyo ngo ayikoreho bajye bayihanaguza inka zabo. Ndashaka kumvisha icyubahiro umusizi yari afite. Ndumva rero mu magambo make ari ibyo, keretse niba hari ibibazo mwifuza ku bijyanye n'ibisigo cyangwa se ku bijyanye n'ubusizi. Gisaka ni Buheke, ku ijwi ni Busobanyamakaraza, mu ndorwa ni Buhuzamboni. Ibuhuzamboni ni ukuvuga ni ahantu imboni zihurira, urumva nyine ni indorwa, ni ahantu harebwa cyane. Ku gihe cya Repubulika ntabwo ibisigo byongeye guhabwa ni ukuvuga ku ngoma ya Kayibanda na ku ngoma ya Habyarimana. Rimwe hari n'umwe wari uri hariya bigeze kumutwara bamukubise ngo najye gusiga. Ibaze nawe gusiga wakubiswe. Ko basigiraga we kuki, kandi ubundi kugira ngo usige umuntu umushyira, nk'ubu ngubu dusigaye twongera tugasiga kubera ko tunezerewe, kubera ko twagarutse ikiruri.
kubera ko twagarutse ku ntebe y'abasizi. Ubu rero hari icyizere ko tugiye kongera kubigarura, ariko ubundi ubusizi ntibwari bwarahawe, hari igihe cyageze ntibwahabwa agaciro, ntibwahabwa umwanya, ariko ubu ngubu kubera ko u Rwanda, ubuyobozi bw'igihugu cyacu tunashima, bwongeye kubiha agaciro, kubona icyo umuco wari umariye igihugu. Niyo mpamvu rero ubu ngubu twongera tukaza aha ngaha tukabiganira, ariko ubundi mbere ntabwo byari bikiganirwa. Ubundi kugira ngo ube umusizi wabanzaga kuba umwikirizi. Umwikirizi ni ukuvuga iyo babiririmba ugeraho nanjye ubu nanjye ndikiriza, sibyo? Noneho iyo wamaraga kuba umwikirizi rero, urumva wabaga umwikirizi kubera ko uri mu muryango. Urumva babiririmbaga wumva, basigaga wumva, wageragaho nawe ukaba umwikirizi, nyine ukabimenya. Cyane cyane rero byagiye biba uruhererekane rw'umuryango, ariko hari igihe, urugero abambere bari abasinga n'abanyiginya bakomoka ku witwaga Muguta. Muguta yasize umuryango munini w'abasizi. Hanyuma hari rero n'ababanda babyinjiyemo, kubera ko umusizi yagiye gucurisha intwaro zo gutabarira igihugu ku ngoma ya Cyilima Rujugira, igihe ibihugu bine biterera u Rwanda icyarimwe. Mwumva byari ibintu bikomeye. Umusizi rero ajya gucurisha intwaro kugira ngo atabarire igihugu. Ajya gucurisha ku mubanda, arangije ntiyamucurira, yitwaga Karimunda, ajya gucurisha kwa Muhabura. Amucuriye, agiye kumucurisha undi aramurangara. Amurangaranye ajya kumurega mu gisigo. Amurega mu gisigo cyitwa ibyuma bitsindira abami. Hanyuma Muhabura rero kuko yarezwe mu gisigo, nawe yagombaga kwiga igisigo kugira ngo ajye kwiregura nawe mu gisigo. Noneho ahimbira nawe igisigo cyitwa ibyuma bimarira abami urubanza. Aravuga ati cyandangaje ntabwo ari ukwanga, ahubwo nawe ndiho nshaka ibyuma bitsindira, ibyuma bimarira abami urubanza. Hanyuma Bagorozi ukomoka hano ajya kunganira Karimunda mwene wabo, aravuga ati zemeye inganzo ingongo. Ati ingongo ni nko kuvuga ngo imishyo, ni ukuvuga icumu riravuga, umwambi ukavuga, n'imishyo twa tundi muzi two mu gikoni nako kakavuga, kuko niko kabagaga n'uruhindo nibyo byabagaga nyine ikigiye kuragurwa. Ati zemeye inganzo ingongo, ziratinyutse. Ni nko kuvuga ngo abandi baravuga ngo naza Nyamukondogoro zikavuga. Ati koko zemeye inganzo ingongo. Hanyuma ubwo Bagorozi amaze kuvuga, Muhabura yaramusubije ati mbwire Bagorozi umunsi ugumye ko iyo byakomeye, iyo byananiranye, hagomba nyine indagu ariyo yerekana ibona intsinzi. Hanyuma ubwo ndiho ndavuga ku bundi bwoko bwinjiyemo, ko abandi nabo bashobora guhimba. Hanyuma amaze kumwunganira, amaze kubivuga, kibara cye cya Bagorozi nawe yaje kunganira bene wabo. Hanyuma Ndamira ya Muhabura nawe aza kunganira se. Hanyuma amaze kunganira se, umwami ahamagaza uwitwa numva ari Bihabwa, aramubwira ngo nace urubanza. Araza nawe ahimba igisigo, ati iyo urubanza rwagombye abakuru. Aca urubanza aravuga ati nyagasani, ati icyuma, ubwo bavugaga intwaro zijya ku rugamba n'ibyuma byerekana indagu. Byaje no kuva kuri ibyo bijya ku ngabo n'umutabazi, kuko ibyo byuma nibyo byerekanaga umutabazi. Haza rero kuburanishwa ingabo zijya ku rugamba n'umutabazi cyangwa se umucengeri, ninde ukomeye. Noneho ntuza rero uwo waciye urubanza witwaga Bihabwa, utari uri muri abo ngabo, utari mu babanda no mu basinga, kuko ubwo hariho haburana ababanda n'abasinga. Aravuga ati icyatweretse wowe, kuko umwami nawe yerekanywe n'indagu. Ati icyuma cyakutweretse kigatuma udusumba, ati gisumba byose. Abaciye urubanza ko umutabazi cyangwa se cya cyuma cyerekana Imana yeze kiruta intwaro zijya ku rugamba.
hanyuma rero urugamba rwagombaga nako urwo rubanza rwagombaga gucibwa burundu n'umwami ariwe Cyilima Rujugira, aravuga ngo utwaye icumu rya sebuja yongeraho n'agakiregeshwa ke, avuga ko umutabazi na cya cyuma cyerekana cy'indagu yahimbye igisigo kimeze nk'indagu cyangwa se nko kwerekwa, amuhimbira igisigo cyitwa urugo rugwije imbaga rugwiza ingabo n'ingoga, amubwira ati nyagasani ati kwimika umwami ukamwimikana n'umugabekazi mwabyaranye umuhungu ati ni umuriro umuvumbikanye uzamwokereza mu nzu, kandi niko byagenze.